na Rudashoboka igice cya gatatu. Abanyamakuru n'indorerezi, umwanya muto bari bamaze kumera nk'uruvunganzoka aho ku ivuriro. Inkuru zitandukanye zatangiye gucicikana mu bari aho ngaho mu bitaro. Bamwe bakavuga ko uwo mukobwa yarozwe, abandi bakavuga ko yagize ubwoba bwinshi bukaba aribwo bwamuteye kugwa igihumure, abandi bakavuga ko byatewe n'uko umwe mu basore bamwambariye yabasize akagenda, n'izindi nkuru nyinshi zari zatangiye guhwihwiswa. Nubwo ibyo byose nabyo bivuga nk'ibihuha, ariko nanjye nibazaga impamvu y'ukuri yateye ibyo. Hashize umwanya muto, umwe mu babyeyi bari baje muri ibyo birori, ariko uwo yari yaje aturutse mu ruhande rw'umukobwa, yansanzeho nayo nicaye, nuko ansaba ko namuha umwanya muto tukavugana. Kuko aho hari abantu, twabanje kujya ku ruhande, nuko arambwira ati: "Wa musore we, ni wowe witwa Ndikumana?" "Ni jyewe." "None se, wowe na Adeline muziranye mu buhe buryo?" Nabanje gusuhuza umutima, nuko mureba mu isura, maze ndamubwira nti: "Adeline yahoze ari umukunzi wanjye. Naramukundaga ku buryo namuburaga kuri telefone n'iyo habaga iri mu gicuku, nabyukaga nkajya iwe kureba ko nta kibazo yagize. Nahoraga musaba kuzihangana ntanca inyuma ngo ansige, kuko namubwiraga ko naramuka abikoze bizambabaza cyane. Ariko kandi namubwiraga ko bitazatuma ndeka kumukunda mu gihe ibyo azabikora agamije gushimisha umutima we. Namubwiraga ko nkunda umutima we, kuko niyo byaba bisaba ko wanjye ubabara nakwemera nkababara, ariko umutima we ukanezerwa. Nta muntu n'umwe nzi wishimira gucibwa inyuma n'umukunzi we, ariko njyewe nendera bimwemereye mu gihe yaba bikoze kugira ngo yishime. Nkurikije ibyo, nabonaga Adeline mukunda kurusha uko nikunda. Namushyiraga imbere kurusha uko nishyira imbere, kandi naharaniraga icyamushimisha kurusha uko naharaniraga icyanshimisha. Nahoraga ngerageza kwigengesera ngo hato ntazamubura. Naramukundaga. Ubwo navugaga ibyo, uwo mubyeyi anteze amatwi ndetse akagira akihanagura amarira yabaga atewe n'amarangamutima yamusagaga ubwo nakomezaga kumubwira ibyanjye na Adeline. "Nyumva akadomo rwa." Nakomeje mubwira nti: "Mu by'ukuri tuzi neza ko ubuzima butujyana aho bushaka, nubwo twe ubwacu twaba tutashaka. Umunsi umwe nafatanwe magendu maze mfungwa mu buryo butunguranye. Nta muntu n'umwe mu muryango wanjye nigeze mbibwira, kuko nakekaga ko bazageraho bakabibwira Adeline, kandi numvaga aramutse abimenye byambabaza cyane. Rwose nagerageje kwihanganira ubwo buzima nabonaga ngiye kujyamo, nuko biza kurangira nkatiye imyaka ine y'igifungo. Nk'uko ko nagiye mu gihome. Nubwo ubuzima bwo muri gereza bwari bugoye, sinabitindagaho cyane, ahubwo nahoraga mpangayikiye cyane Adeline, nkibaza niba yarabimenye cyangwa atarabimenye. Kuri njye numvaga ntifuza kubimenya rwose. Nakomeje kuba muri ubwo buzima, maze umunsi umwe nza gusurwa n'umubyeyi wanjye aho muri gereza. Byarantunguye cyane, ariko kandi birananshimisha, kuko nari mbonye ko urukundo rw'umubyeyi wawe ari ntagereranywa. Umubyeyi wanjye yararize cyane, ariko byatinze tuza kuganira. Twaganiriye byinshi, ariko nza no kumubaza niba yarigeze abwira umukunzi wanjye ko mfunzwe, maze ambwira ko ahora ababaza amakuru yanjye, ariko nabo bakamubwira ko batazi aho nagiye. N'umubyeyi wanjye yari azi ko nifuzaga kuba umukobwa ababara. Icyo gihe mama yambajije niba nta kibazo aramutse amubwiye ko mfunzwe, ariko musaba ko atazigera agira n'uwabihungukiriza. Wenda nshobora kuba narakosheje, ariko byose nabikoreshejwe n'uko nifuzaga ko Adeline ababara. Mu myaka ine namaze muri gereza, Adeline yari ataramenya ko mfunzwe. Maze gufungurwa nihutiye gushakisha Adeline, ariko kuko aho yari acumbitse yatari iwabo, ngiyeyo nsanga ngo yarimutse. Nagerageje gushakisha aho Adeline yagiye, ariko ndamubura. Nese ntangire kwishyiramo ko Adeline yapfuye cyangwa se akaba yaragiye hanze y'u Rwanda. Telefone ye ndetse n'imbuga nkoranyambaga ze ntibyari bikibaho. Mbega agahinda kari kuziye mu mutima wanjye. Nakomeje kuburana na Adeline kugeza uyu munsi ubwo nongeraga kumubona. Ubu hari hashize imyaka itandatu ntakubitiriye Adeline. Urebye naho nziranye na Adeline. "Ndabyumva rwose waramukundaga, ariko kandi warahemutse kuba utarigeze wemera ko umukunzi wawe amenya amakuru yawe. Hanyuma se wa musore we, nyuma y'iyo myaka yose iciyeho waramubuze nawe yarakubuze, uracyamukunda mu by'ukuri?" "Mubyeyi, ndabona ushobora kubuza kumva ibi ngiye kukubwira. Kuva umunsi namenyaga Adeline,
kugeza uyu munsi nta wundi mukobwa n'umwe nari bwongere gukunda. Umutima wanjye nawo hari Adeline. Nzi ko yamaze kuba umugore w'undi mugabo, ariko kandi njye n'umutima wanjye tuzara tumukunda kuko twamwihaye wese. Sinifuza ko Adeline ababare kuko ndamukunda ndetse nababajwe n'ibyamubayeho, ariko kandi ndacyamukunda kandi nzahora mukunda kuko ntawamundutira. Ndikuma nturi umwana rwose, kandi ngire ngo urabona ko Adeline amaze kuba umugore w'undi mugabo. Gusa Adeline yansabye ko waza mukaganira. Yumva akadomo rwa ntukicwe n'irungu.